Yes, this is KYTV show Simply Koma Yombi, izina ryanjye nitwa Benjamin. Sasa nk'uko musanzwe mubizi tuba turi bugira ibintu tuvugaho mu kanya. Hari post mbonye y'umukobwa, na amashusho mbonye y'umukobwa ari kuvuga ngo amaze umwaka ngari guserebra anniversaire yuko amaze umwaka ageze ate atakaje ubusugi. Mu by'ukuri ibi ngibi nubwo tubona kenshi urubyiruko bavuga ngo ni sad generation cyangwa se generation y'abarakari, ibi bintu biratuma urubyiruko rwangirika. Niba tugezaho muri anniversaire zasereborwaga hiyongeyemo iyo ngiyo, umuntu akabyishimira agafata amashusho kajya hariya kamufatira amashusho ngo arimo kwizihiza ko amaze umwaka umwe, imyaka ibiri ngatakaje ubusugi. Mu by'ukuri biragaragaza ko turi kugenda dutambikira, kandi nk'urubyiruko tugomba kugira gute, tugomba kuba indorerwamo. Ibi abakobwa bamaze kwadukana mu by'ukuri ntabwo ari ibintu byiza, ku buryo turi bujyeho tukibyishimira, tugatangira kuvuga ko kuba urubyiruko rurimo kugenda rwishimira ibyo rwagezeho cyangwa se ibyo rurimo kugenda rugeraho, hakazamo no kuba urubyiruko rugomba kwishimira cyane abakobwa ko bamaze igihe runaka batakaje ubusugi. Ibi ngibi ndagira ngo tubyiyame, kubera ko ni ibintu nubwo wenda urubyiruko hanze aha bamwe bari buhite batangira gutera amabuye bati uyu muntu aje mu biki, twebwe turi sad generation cyangwa se turi urubyiruko rw'abarakare rwikora ibyo rubonye. Ibi kuba twabishyigikira ni nko gufata umwana ukamubwira ati kunywa inzoga ni byiza, gusambana ni byiza, mu by'ukuri ujye ubikora amanywa nijoro kubera ko ni ibintu byiza. Urafata umwana mutoya ukagenda ukabona ari ubwe arajya hariya akishimira ko amaze umwaka, imyaka ibiri, imyaka itatu, ukwezi, amezi abiri asambaye. Kuri bakubwira ngo ugende ishimira ko maze umwaka ntakaje ubusugi, ubwabyo birababaje, biteye agahinda. Ibi abana bacu bari kwirirwa kuri izi mbuga nkoranyambaga, nibabona mugenzi wabo cyangwa se nk'uko ndi kubona bagiye babishyigikira bati bose ubu wabikozemo kangahe, babyamamaza bameze nk'ababyamamaza, birababaje kuko umwana nabisoma nawe aravuga ati iki kintu ni cyiza, kanze ngikore, hanyuma nanjye njye nishimira ko maze umwaka, imyaka ibiri nsambanye cyangwa se ntakaje ubusugi nk'uko babivuze. Mu by'ukuri bitari ibintu byiza, bitaboneye, bitanakwiye. Ibi ndabivuga kubera ko mbabaye nk'umubyeyi ufite umwana w'umukobwa, ejo n'ejo wabyiruka nawe akisanga ageze kuri izi mbuga nkoranyambaga, aho bagenzi be bari kwishimira ko batakaje ubusugi mu gihe runaka, ukwezi, amezi abiri, atatu, ati maze amezi atatu ntakaje ubusugi. Ibi igituma mbivuga ni uko ejo bundi hari umwana w'umukobwa nabonye bamukoresheje ikiganiro kuri televiziyo imwe hano mu Rwanda, arangije avuga ko amaze imyaka 3 adasambana. Aravuga ati ubu nabaye isugi, ubu uwaza kunkoraho wese akumva ndi isugi mutupi. Aramubaza, umunyamakuru aramubaza ati ese kugira ngo wumve wakongera kuba isugi byaba bigutwaye nk'igihe kingana iki? Aravuga ati byantwara nibuze imyaka 2, umwaka umwe ntasambana, icyo gihe uwaza wese nta hantu yabona ko ntandukaniye n'iki n'isugi. Ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Nubwo amara imyaka 100 utabikora, nibiba bivuze ko wabaye isugi. Ibyo ntibishoboka, nta nubwo nk'uko wenda rimwe na rimwe ya numva abadamu cyangwa igitsina gore bari kutubesha ngo hari ubwo ugezamo ukagira ute ukabisugi. Ibyo ntabwo bishoboka. Iyo watakaje ubusugi uba warabutakaje uko byagenda kose, kundi bafata bakadodadoda ngo barebe ko basubiranya, ntibyashoboka. Haje abantu b'abahanga nk'uko haje bano babakorera ibibuno bakongera amabere bagafata bakafunga ukuntu, bikarangira havuyemo ko abakobwa asigaye bose bafite amabere ahagaze, afite amabuno agera iriya. Nk'uko bishoboka ibyo nabyo wenda babidoda bigashoboka, ariko kuvuga ngo tugeze mu gihe
cy'uko umwana w'umukobwa ajya hariya akavuga ngo maze igihe ntasambana, undi akaza bakabishyigikira bati maze umwaka ngize ntakaje ubusugi bwanjye. Wenda ndi kubivuga bamwe batarimo kubona amashusho ko nababwiye ngo igituma nagikoresha amashusho kuri live kenshi bigenda gakeya, bituma nyine ibigenda gake, nagafasha amashusho nkayabereka uyu mukobwa uri guserebura ngo yujuje umwaka agira utite atakaje ubusugi. Mu by'ukuri ntabwo ari ikintu cyiza twajya ngo twishimire ngo tubwe tuti twatakaje ubusugi tubiserebure. Urabona batangiye kujya babikora, niba biri gukorwa n'umukobwa umwe, babiri, batatu, ejo birahuka mu rubyiruko, kuko wenda ayo mashusho ngiye niyo mbashije kubona. Reka ari uko mbivuga, ibimaze gukorwa hanze aha ni byinshi, ko umukobwa nta nubwo wenda ari kujyaho ngo ahishe isura ye. Ese kujya hari ugafata isura yawe warangiza ukavuga ngo ngewe maze umwaka ntakaje ubusugi, ku isura yawe nta nubwo wenda wayihishe ngo uyishyireho akantu. Bivuze ngo akenshi na kenshi abakobwa bakora ibintu rimwe na rimwe bazi ko ari ibintu byo kwishimira, ariko biba ari ibintu bibangiriza ubuzima kandi byangiza n'ahazaza habo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kubera ko niba umukobwa agiye hari akagaragaza isura ye ari mu bwangiza, ari kujyaho ngo ari guserebura ngo atakaje ubusugi umwaka urashize, isura ye twese tukayimenya, icyo gihe niyo yazavuga ngo agiye gusaba akazi ahantu, mu by'ukuri waramubonye mu mashusho mabi cyangwa se warumvise ibyo yavuze, ushobora kutemera kugira uteye kumukoresha muri ako kazi kawe, kubera ko abakobwa ntabwo babizi ko uburanga bwabo nibwo bucuruza, uburanga bwabo nibwo bubaha akazi. Abakobwa benshi bakora mu bice bigiye bitandukanye, byibuze nka 60% kuri 70 baba barabonye akazi bitewe n'uko bagaragara, atari uko bafite ubundi bumenyi budasanzwe, ahubwo ari uko bagaragara. Tubwe nk'abakobwa bakora ku bitangazamakuru bimwe na bimwe bigiye bitandukanye, benshi bagira uburanga, cyangwa bakora mu bigo bimwe na bimwe bifite aho bihuriye n'amaserivisi, wenda ku ma reception n'ahandi hagiye hatandukanye bigaragara kugaragara cyangwa se kwakira abantu. Kenshi na kenshi hashyirwa abakobwa b'uburanga n'imiterere yabo n'uburyo bagaragara n'imivugire yabo. Icyo gihe rero ndashaka kumvisha ko abakobwa isura yabo uko basa uko bameze nibyo bihaha, utangiye kwangiza uburyo umeze, uburyo ugaragara, akenshi na kenshi uba uri kwica vision yawe no kwica ahazaza hawe. Ko niba umukobwa ari kuza hano ngo maze umwaka nsambanye, ari guserebura anniversaire yuko maze umwaka ntakaje ubusugi, agashyiraho isura ye twese tukayimenya, bigiye kuba nk'ibyo abanyeshuri barangije mu mwaka wa 2023 barangiza bagakandagira ibitabo bakabica, abandi bakambara ubusa, abandi bagakora ubwangizi ngo barangije za kaminuza. Mwabonye icyababayeho, ndetse baranakurikiranwe bagira ute baraganizwa. Ibi rero by'uyu mukobwa ujyaho akavuga ngo ngiye maze umwaka ntakaje ubusugi bwanjye, mu by'ukuri ntabwo ari ikintu cyiza, kandi ni ikintu gishobora kumwangiriza ahazaza mu kantu gatoya, nk'uko mwabonye byagendeye bari abitwa ishanga. Mu kujya hariya mu kugaragaza ari amashusho, nta muntu utazi ishanga, nta muntu, abantu benshi baza ari amashusho barayabonye mu by'ukuri, kandi byishe rimwe na rimwe vision na image bari abantu bari barimo gukora biriya bikorwa byo kwikoreshaho amacupa n'iki n'ubundi bwangizi, kubera ko mu hazaza habo, ndavuga hari abakobwa bari kumwe n'ishanga ndetse n'abandi, byangije ahazaza habo, kubera ko nta muntu muzima utekereza neza w'umusore ufite ahazaza, ufite intumbero nziza, ushaka kuzabyara abana bafite indangagaciro n'ukuri z'umunyarwanda, uzashaka bari abakobwa. Kubera ko abakobwa bakinisha ibintu byo kuvuga ngo wenda hari bazi ngo aya mashusho bashyiraho azazimira. Naba nkubeshye ko aya mashusho mushyiraho y'ubwangizi bwanyu mwafasha azimira. Oya, harimo abantu bajya bayafata bakayabika ahantu hamwe cyangwa ahandi, kuko ku isi yose hari ubu uzakenera iyo video yawe mu kuyikoresha wenda mu hazaza, either mu kuba ashobora kukwangiza bitewe wenda na niveau ubugezeho, kuko murabizi neza ko hari abantu babika amashusho mu rwego rwo kujya bazayifashisha bagira bate barimbura abandi, cyangwa se bangiza image y'abandi bantu bashobora kuba barageze kure. Akenshi na kenshi muzarebe nk'abakobwa bafite aba boyfriend, ugasanga wenda boyfriend wawe hari ukuntu mujya mukora ama intimation,
mwese mukaryamana cyangwa se mugasomana cyangwa mukagira ube mwifata amashusho, ayo mashusho uzacunge muri telefone y'uwo musore ntago ajya yasiba. Nubwo wamubwira ngo yasibe, ashobora kuyabika mu bundi buryo bwa storage, wenda yaba cloud cyangwa se n'ubundi bwa wenda ubundi buryo bwo kuyabika nyine kugira ngo ahazaza azayifashisha agira ute akwangiza. Kuko niba warakundanye n'undi musore, ushobora gukundana n'undi musore mugapanga mariage, wa undi mwabanje mbere mwaranagiye muryamana mukifata n'amashusho, uwo musore akagira ate akayakoresha agira ngo akurimbure, kubera ko azayohereza wa musore mugiye kubana mugiye gusezerana, narangiza uwo musore akubenge. Ibi rero abana b'abakobwa ntago babizi, niyo mpamvu bajyariya bagaserebura ngo twebwe tumaze umwaka dusambana, uyu mukobwa arantunguye, niyo mpamvu nkozi live bitunguranye. Kubera iki? Ubona uyu mukobwa agira ati aza hariya akavuga ngo ngiye maze umwaka nsambana, oya nako ntakaje ubusugi, ariko ubwo nyine gutakaza ubusugi no kuba avuga ngo arabutakaje, mu by'ukuri nta mugabo uzwi wamushatse mu buryo bw'imwe n'amategeko ngo ababyeyi babyumve. Ariko n'ubundi ndagaruka ku ruhande rw'ababyeyi ndeba agahinda bafite. Ababyeyi bafite agahinda mutamenya, agahinda kari ku mutima, agahinda gateye agahinda, kubera ko ni ibintu ubwabyo bitagushimisha nawe uramutse uri umubyeyi mu by'ukuri. Florence, thank you for joining. Hirwa Patrick, thank you for joining. Marie Claire, thank you for joining. Gogo Mugisha, Gasabo Shanita, thank you for joining my live. Ndetse Nowera n'abandi, thank you for joining. Nowera, Eric, brother, thank you for joining. Ibi icyo mbivugira, abivugira kubera ko biteye agahinda. Umubyeyi wawe iyo abonye amashusho yawe y'umwana w'umukobwa yibyariye mu nda akamuvamo, yarangiza akabona uwo mwana w'umukobwa niwe muntu wangiritse, niwe muntu uri gufata amashusho akayashyira hanze, amashusho ye bwite, avuga ngo ngewe ngo maze umwaka nsambanye ntakaje ubusugi. Popo Live, thank you for joining. Ibi ubwabyo icyo murumva trauma ababyeyi, murumva ihungabana ababyeyi basigaye bafite muri iyi minsi. Mwabonye nyuma ya biriya byabaye, nyuma wenda tuvuge kuri dufatire kuri ibi by'ishanga, abonye ukuntu umubyeyi we yishwe n'agahinda, aravuga ati ubundi gushira. Urubyiruko bagenzi be barabona ntari bari ibintu bishimishije, ariko nk'ababyeyi twe turi gushira, turi kwaka umuriro mu mutima, umubiri wose ni ubushye. Urubyiruko ntabwo ruba rubyumva, ariko umubyeyi ku mubyeyi ababyumva, yumva ubushye undi mugenzi we afite. Ubona umwana w'umukobwa wawe witezemo ko ejo yari kuzaba nyamwari mwiza wizihiye umugabo we nawe na sosiyete muri rusange, ari we muntu uri gukora ubwagiza akanabishyira hanze, isi yose ikamumenya, nta no guhisha isura ye. Neze mutekereza ko uriya mukobwa w'ishanga hari umuntu uzajya kumushaka? Uzamushaka ni wandi ushobora kumushaka wenda akamujyana hanze y'igihugu. N'ibyo kuri bya bihugu bitajya byumva ikinyarwanda bitigeze bibona na za video z'ishanga, wowe azagenda. Shadrack, thank you for joining. Wowe wenda azagira ute azamutwara, ariko vision n'amashusho ye ko bigihari. Abantu benshi babujijwe kubisakaza, ariko amashusho ye yarahari. Uyu rero nawe uri gushyiraho ngo ngiye maze umwaka ntakaje ubusugi, amashusho akayashyira hanze. Mu by'ukuri nawe uri umusore ufite ahazaza heza, wifuza kuzagira umuryango ugukomokaho usobanutse, ukazagira abana bafite indangagaciro zifite icyubahiro ndetse zifite umuco nyarwanda muri wo, no kwiyubaha no kwiyubahisha. Mu by'ukuri ntabwo washaka iki, ntabwo washaka ishanga cyangwa se uyu mukobwa uri guserebura ngo yujuje umwaka atakaje ubusugi bwe. MG, thank you for joining. Ibi ubwabyo bigiye kuba mu minsi yashize, muraza gusanga ikiganiro kuri YouTube kimeze neza cyora mubyeyi mama Honete wiyamagura umusore anamwingenga anamusaba ko byibuze yareka umukobwa we akamwanga, avuga ati basi umwana wanjye mwihurere, ndagusabye, umwana wanjye yataye ishuri bitewe n'abasore nkawe, batumye umwana wanjye atakaje ishuri, ese utekereza ko nishimye? Umwana wanjye mbese yabuze ibintu byinshi. Umwana wanjye mbabarira umwange cyangwa se umwihorere, nanaguhamagara ujye umwanga uvuge ngo barakubujije, mu rwego rwo kugira ngo ngirete umwana wanjye yagiye mu buhungiro. Mama Honete avuga ibyo ngibyo, muraza kubyumva mu kiganiro twakoze ubushize.
muraza kugisanga kuri YouTube channel yacu ni Komayombi TV. Ibi ubwabyo birakwereka ngo ababyeyi b'iyi minsi bafite ikibazo cy'ihungabana kugeza ubwo umubyeyi kubyara umwana w'umukobwa asigaye abibona nk'ikibazo, ahubwo kugira ngo abyibone nk'ibyishimo abyishimire. Asigaye abyara umwana w'umukobwa kandi ntabwo yishimye nyine nk'uko yagombye kuba yishimye byayo umuhungu. BR Legend, thank you for joining. Ibi ubwabyo birakwereka aho tugeze. Abana b'abakobwa hasi hejuru barakora ubwangizi. Bibabaza iki? Bibabaza ababyeyi, kandi mu by'ukuri ntabwo ari ibintu bishimishije, yaba ku ruhande rw'umubyeyi w'umugabo n'urw'umugore. Abagabo baraciye bararumira kubera ko babuze ibyo bakora. This is Derek fan, thank you for joining Derek. Ibi rero ubwabyo mu by'ukuri ubwangizi bw'abo bakobwa barimo gukora biratuma umuntu abyara umukobwa akamanza ukabona ntago yishimye mu by'ukuri, avuga ati ibi ni ibiki? Kubera iki abana b'abakobwa barakora ubwangizi? None ikintu kintangaza, wenda yego niko igihugu cyacu mu mabwiriza no mu mategeko bimeze, utanze ikirego avuga ko amashusho ye yagiye hanze mu buryo atazi atifuzaga, arafashwa, ikirego bakagikurikirana kugeza ababishize hanze nabo bagize ute babiguyemo, cyangwa se bahamagajwe kwisobanura. Bino wenda ni mu rwego rw'amategeko, ariko se ubundi uwo nguwo ujya kuriga we yifata amashusho y'urukozasoni cyangwa se amashusho mabi agamije iki? Mu rwego rwo kuba atiyizeye, mu rwego rwo kujya kuyacuruza, mu rwego rw'ubwangizi bwo aribwo bwose, ahubwo nyine numva nk'uwo nguwo yajya akurikiranwa agahabwa igihano cyagutse, kubera ko rimwe na rimwe aba mu bantu ba mbere bo kugira bate bo kwishira amashusho hanze. Yamara kuyashyira hanze cyangwa se abo yayohereje, baba basore baba bashuti be, abagaragariza ko ngo amaze umwaka atakaje ubusugi, bamara kwikwirakwiza ahari atarazi konsekanse cyangwa se ibiri buvemo, kajyaho akatangira kajya kuvuga ngo ngiye gutanga ikirego muri RIB. Ibi ngibi ubwabyo ngiye najya ngufata rimwe na rimwe nkamaza nkagushyiramo nk'icyumweru ukamanza ukitekerezaho, kubera ko rimwe na rimwe tujya dukora ubwangiza, ahubwo tukaba ba nyambere mu kwirukanka, kandi twebwe nitwe ba nyirabayazana. Mu masho wajya urayifata uranayishyura. Shadadi, thank you for joining Agenimana. Niyo mpamvu muri kubona abana b'abakobwa hasi hejuru, wenda utwo tubona ni duke. Ibyo abana b'abakobwa ari kwirwamo by'ubwangizi, ibyo turi kubona ni bikeya, ibyo tugomba kuzabona nibyo byinshi. Kuko umwana w'umukobwa muri iki gihe aragira imyaka 16, 15 atarajya mu bwangiza kumva yaracikanwe. Kirere, thank you for joining. Hey Ismail Sharma, thank you for joining. Frank Star Farida, thank you for joining. Ibi rero icyo mbivugira, urasanga abana b'abakobwa bari gusiganwa, wajyana amakuru si yo kugira ngo bajye kuryamana n'abasore, ku buryo usanga umwana w'umukobwa aragira imyaka 15, 16, ubwangiza akaba yabwinjiyemo akibona imihango ya mbere. Mu by'ukuri wagira ngo mu mutwe hahita hakamo umuriro, akumva yatanzwe, bayasiganwe. Nk'ukuntu ubona umukobwa w'iki gihe udafite iPhone, ubona nyine ihungabana, bafite ihungabana riteye ubwoba, ukabona ntago ameze neza, akavuga si ibi ni ibiki. Ukabona nyine umwana w'umukobwa niba atarakurura varize hano ku kibuga cy'indege ari kutwereka passport, ubona yahungabanye. Udafite iPhone ukabona yahungabanye, ari ibintu abura, ntago meze neza. Kanox, thank you for joining. Joe ibi Pacento, thank you for joining. Ibi ngibi ubwabyo icyo ngewe bivugira, ese hakorwa iki kugeza ubwo wenda byibuze tuzabona ko ibyo turimo urubyiruko twarucyaha byibuze yego baravuga ngo ni third generation cyangwa se ni generation y'abarakare, ariko ubwangizi bari gukora buzarimbura imbaga y'abantu benshi muhazaza. Ariyo mpamvu ubona igitsina gabo basigaye barazibukiriye akenshi na kenshi, basigaye bareba umwana w'umukobwa, ugasanga umusore nuwo kukwigaraguraho akagukorera ibibi byose, nako mugakorana ibibi, kuko nawe ubu birimo yarangiza akaguta. Nubwo ushatse ntimumarana kabiri, kubera ko wamenyeye iki? Wamenye ubwangizi, wamenye gukoresha amacupa, wamenye gukoresha ibiti. Hari akavidewo ndibushireho mu kanya muri iki kiganiro maze kucyeditinga neza,
ujya kuri YouTube channel yacu yitwa Kumayombi TV araza kubona ayo mashusho y'umwana w'umukobwa none wari gukoresha igiti. Yari gukoresha igiti, nabonye video ndikanga navuga ati ibi ni ibiki. Umwana w'umukobwa afata uruti rungana nk'umusozi ngigina kajya rwicaramo akarumanukamo akarwinjiramo nikanze ndavuga ni ibintu ntibishoboka. Burya twebwe abagabo cyangwa se igitsina gabo tuba tuzi neza ngo umuntu twamwemeje umuntu, ariko ntago tuba twamwemeje mu by'ukuri umwana w'umukobwa. Benshi mu basore rero murajyaho mugakoresha n'ibiyobyabwenge ngo mugire mute mwemeza abakobwa, kandi ntago bizigira bikunda. Ntiwakwemeza umukobwa nubwo yaba ari umwana ufite imyaka 15. Ibyo ujye ubimenya ubyishiremo ubimenye. Akenshi na kenshi rero ntangazwa wenda n'inzego zacu rimwe na rimwe iyo zigiye mu gukora investigation no gusuzuma umwana w'umusore baramanza bakamufunga. Ibingibi ni ibintu bigomba kuzarebwaho. Pecos, thank you for joining. Ibi ni ibintu bigomba kuzarebwaho ku buryo umwana w'umusore atazajya yirukanyira kumufunga, kandi rimwe na rimwe usanga wa mwana w'umukobwa ari wo wagize ute, ari wo wabitangije cyangwa se wanatumye wa muhunga bigwamo. Abakobwa rero baraza bakigira bizengarame bakibera gutya nk'ibikeri bikota izuba. Kubera iki? Kubera ko baba bavuga ngo ikiri bube cyose umusore niwe uri buze kubibazwa, uri buze gukurikiranwa. Mwabonye wenda nka kiriya kigabo nako uriya musore niba ari ubwo ni umusore wari uri kumwe n'abari abishanga. Mwabonye ko mu rwego rwo kugira ngo abafunguwe iwabo bemeye kumutangira miliyoni 50. Weho urinde iwanyu muri bande ufite amafaranga angana iki? Iwanyu babuze nayo kurya, uri kujya mu bwangizi uri umusore, uri kugenda iwanyu nta nubwo bazigira babona n'ibihumbi 10 byo kugutangira ngo ubufunguwe. Sinzi niba bizanemerwa, ariko uriya musore wari uri kumwe n'abayishanga bari gukora ubwangizi wakwirakwizaga ngo amafoto n'amashusho n'ibiki byose, iwabo bemeye bamutangira miliyoni 50 nka bay yo kuba agize ute afatiwe na leta. Uwo musore akaba asohotse hanze akaba akomeza kwidegembya cyangwa se gukora n'ibindi bye yagomba kuba akora niba afite akazi. Ariko iwabo bo barashoboye, bafite nayo mafaranga miliyoni 50 ziryamye aho bavuze bati mbe tuzishizemo nka bay yo kugira ngo abasohotse agiye hanze. Iwanyu wewe mukora iki? Niyo mpamvu rero ndagiye rimwe na rimwe Olivia official, thank you for joining. Ibi ngibi rimwe na rimwe icyo mbivugira mba ngira ngo nkebure n'abana b'abasore cyangwa se abasore muri rusange, kubera ko akenshi na kenshi murabizi muri government umuntu wa mbere ubigwamo ni umusore. Aba bana uyu mukobwa mubona washize amashusho hanze avuga ngo ngenda celebra ko maze umwaka ntakaje ubusugi. Ibi ngibi ni ibintu bibi tugomba kurwanya, kandi ntihagire urutera amabuye untera amabuye kubera ko ari mushiki wawe, ari murumuna wawe cyangwa se mukuru wawe. Ntiwakwishimira kumva ko yashize amashusho ye hanze avuga ngo ngiye maze umwaka ndi gucelebra anniversary ya sinzi kuno babyita ngo niba ari ngo 1 year ngo virginity lost anniversary, ibintu nk'ibyo. Kiberinga, thank you for joining. Sam G, thank you for joining. Ibi ngibi icyo mbivugira ntabwo byagushimisha mu by'ukuri aramutse ari umwana wawe. Justina, thank you for joining. Kiberinga ibintu rero biri aha ngaha ubonye nka mukuru wawe, tuvuge ndavuga umukobwa cyangwa se murumuna wawe uri hasi yawe, ari kujya hari agashamasho ye hanze atahije isura ye, ari isura ye bakubwira ngo nyenge ndi gucelebra, agafata ka kantu kaba kariho imyaka umuntu amaze bakoresha mu anniversaire, wenda ushiraho mfite imyaka 25 kuzamura ufashe bwabona, we agashiraho ka kantu ngo maze umwaka ndikwiziza anniversaire ko maze umwaka ntakaje iki ubusugi. Kandi mu by'ukuri umuntu atari iki, atari umugore washatse mu buryo bwemewe n'amategeko, kandi nubwo yaba yarashatse mu buryo bwemewe n'amategeko, biriya bintu ntabwo byaba bikwiye. Mu gukora ibintu nk'ibyo ni no gukura icyubahiro ku mugabo we muri society, kuko ayo mashusho yagiye hanze yawe tukakumenya tukakubona, umugabo wawe ntabwo twongera kumwubaha, turavuga nta ndangagaciro yigeze kwigisha, warananiranye. Kandi agatsinda Bonnie, thank you for joining. Agatsinda abangaba baba bakoze ibintu nk'ibi ngibi, nibo ujya ugasanga ingo zabo ntabwo zaramba, ntibishoboka. Kubera iki? Kubera ko umukobwa yamenye kujya mu bwangizi bushoboka, yamenye gukora ibishoboka byose, yamenye kujya hanze ku gasi
kuri rubanda akabwira abantu bose ko agize ute ko yatakaje ubusugi bwe. Ibi ngibi rero ndagira inama abakobwa, kenshi na kenshi nibo baba babikoze badashutswe, baba bashutswe nibo ba mbere batakaza isura yabo, kubera ko bizakugora kuzabona umusore cyangwa igitsina gabo bari gukora amashusho agaragaza ubwambure bwabo, byakugora kugira uyabone keretse ari we yayoherereje. Kandi abasore kenshi bagira amatansiyo. Umusore ashobora kukosha uri umukobwa akakubwira ngo wema amashusho yawe wambaye ubusa, jya muri dushe umpa amashusho yawe. Umukobwa kubera ko wumva nta kibazo ari umusore we namukundana, ukabura ukansi ugafata ya mashusho yawe wambaye ubusa, wambaye ubusa amabere yose ibitsina hanze, ukifata amashusho ukayamuhereza. Uwo musore ntago yayasiba nubwo mwaba byaragenze gute, ayakoresha mu kurwanya mu hazaza iyo wamwanze ukikondana n'undi musore. Ya mashusho ayakoresha mu kwandagaza, ariko wowe uzamubwire ngo fotora igitsina cyawe urebe, ntago yagifotora. Nugifotoye areba icyo abandi cyangwa akadownloading ibyo abonye ku gasi bitari ibye, akaba ari ibyo aguhereza, ntago yafata ye aya nyayo. Cyari kiyana umugwa neza. Thank you for joining. Ibi ngibi birakwereka ngo abakobwa kuki muba ba mbere mu guhita mwumva ibintu umusore akubwiye ugahita ushyira amashusho hanze yawe, mu by'ukuri amashusho atameze neza. Ibi ngibi muzibukire, kubera ko abasore kenshi barabikora kandi namwe mukabigiramo uruhare mu kuba mugira ute kwa mufata amashusho yanyu mukayashyira hanze. Kuko abasore muzanabireba nk'uyu Kanye West usigaye witwa Ye ndetse na Bianca, niba ari Sensory Bianca, mujye muri akuntu Bianca aba yambaye ubusa, amabere yose ku gasi aba yambaye ubusa, mbese ku buryo mu by'ukuri usibye ko ari mu gihugu cya Amerika, muri Amerika wenda ho n'ibintu bijyanye no kwambara ubusa, ubundi mu gihugu cya muri Amerika ufite imyaka 18 akiyuzuza, akenshi na kenshi benshi hari mu kiriya gihugu bararababohereje ngo genda urebe umusore mukundana mwishime. Kwishima rero ngo kumubwira ngo genda ukora ubwangiza, mbese genda uryamane n'umusore nawe wumva uko bimeze, ati wari warirenze kabisa, ati rero nicyo gihe. Iyo ni imico iba muri Amerika, ntabwo mu Rwanda irahaza, ntabwo tuyishyigikiye. Ariyo mpamvu mwabonye hajya no gutorwa ririya tegeko ryo gushyingira umwana w'imyaka 18, abantu benshi batigeze babivugaho rumwe, na n'ubu kikaba bikiri muri pending, aho bisaba ngo niba ugiye kubikora umanze wandike ugaragaza impamvu ifatika koko igiye gutuma ushyingirwa ufite 18, ndetse n'ababyeyi bawe baguhereza approval, banabisinyire kandi banaze kwitaba ku murenge kumva neza icyo baganizwa. Ibi bivuze ngo ni ibintu bitahise bishyirwa hehe mu bikorwa ngo byerurwe byemerwe ku buryo umwana w'imyaka 18 azajya agira ate azajya ashingirwa mu buryo bwose. Ibi rero wenda akenshi na kenshi nicyo mbivugira ngo abana b'abakobwa mutubabarire, mu by'ukuri mutubabarire kujya hari ugakora ubwangiza. Biriya wenda nabonaga na ba Jackie avuga ngo yatangiye ibijyanye n'umuryamano ku myaka 17 18, kuri ubu ngubu yavuga ko afite imyaka 20 niba ari n'umwe ni ibiri gutyo hagati aho. Jackie n'umwana muto nta muntu utamuzi, ariko nanone si mutoya mu bijyanye no guhura n'abagabo, ashobora kukubwira abagabo ukikana, kuza ukabivuga ubwabyo nabyo ni icyasha uba wishizeho. Sikavuga nahuye n'abagabo benshi, hari akana kagakobwa nabonye kari mu kiganiro nakoze kera muri 2013, nacyo mwagisanga kuri channel yanjye muri bya bihe bya Kazungu Dennis, nacyo muraza kugisanga. Ako kana kagakobwa ukarebye n'akana gato kavuga uburyo ngo gakunda ibisaza kurusha abasore, kuko abasore nta giceri baba bafite, ngo abasaza nta kintu bakora ariko bakishyura. Umusaza ngo ntago bakeneye kugira ngo ajye hariya rwambikane, usanga ari bwikorezeho ngo gakeya ngakigenda ngo kandi akishyura neza, mu gihe ngo abasore baza bagakindagura kandi ngo bakishyura make. Narumiwe navuga se ibi ni ibiki? Umwana muto ya mu myaka 18 n'irindwi ari bavuga ibintu nk'ibi ngibi. Icyo gihe byarancana abana n'ubundi reka ni blurring amashusho yiwe, nya blurring kubona ubundi binsaba ko nkuraho n'ikiganiro mu by'ukuri, kubera ko hari ibintu ubona ukikanga ukavuga ati ibi bintu ntabwo bishoboka. N'umwana w'umukobwa ajyari akavuga ngo ngewe ndaserebra ko maze umwaka
ntakaje ubusugi, undi mugenzi we nawe akaza agashyiraho ngo rwose ngo nanjye ngo nawe utakaje ngo maze umwaka imyaka 2, undi akaza ngo maze ukwezi ngo happy anniversary ngo maze umwaka ngo ukwezi kumwe ntakaje ubusugi, undi akaza ngo happy anniversary ngo uyu munsi naraye ntakaje ubusugi, ngo happy anniversary ngo maze icyumweru ntakaje ubusugi. Anniversary zabaye nyinshi kuri buri kantu kose kabonetse, ku buryo abana b'abakobwa basigaye baserebura anniversary kuri buri kantu kose kabonetse. Umwana w'umukobwa kuri ubu ngubu buri munsi na anniversary y'ikintu runaka. Uje kukubwira ko ngagize anniversary kuba yatakaje ubusugi, ejo akakubwira ngo anniversary y'iminsi 2 ntakaje ubusugi, ejo akazamuka ngo anniversary y'iminsi 3 ngize ntakaje ubusugi, bikagenda bizamuka ku buryo buri munsi wabaye anniversary yo kuba yatakaje ubusugi. Ese umuryango turi kubaka kuri ubu ngubu ni umuryango bwoko ki? Ndagira ngo Chantal ni Chantal uriya wamije Prof Minister wa gender, family and gender, ndumva ari hagati ni uw'amahoro gutyo, uw'amahoro gutyo birimo. Ndagira ngo azabijyemo abyinjiremo aganize kenshi bakora ibiganiro campaign nyinshi ku maradiyo agiye atandukanye, babivugeho kandi bibe byibuze campaign izagicaho buri cyumweru ihwitura akenshi igitsina gore, kubera ko ubwangizi burahera mu bana b'abakobwa. Niyo mpamvu tutakigira imiryango y'abantu bazima. Freddy Golden, thank you for joining. Ibi ngibi biratuma tutakigira umuryango muzima uhamye, ku buryo tuzajya muhazaza tuvuga tuti dufite abana bafite indangagaciro nzima kuko bakomotse ku mbuto nzima, none dufite abana bagize bate b'indobanure kandi bafite umuco bazakomeza bakanawutoza n'abandi. Kubera iki? Uzajya ukura uri umwana ukuze uvutse mu buryo bwiza, nta kibazo ufite kindi yaba icyo mu mutwe, ariko nimara imyaka runaka urwara indwara zo mu mutwe cyangwa urware mu mutwe bitewe n'ibyo uzasanga ababyeyi bawe barakoze, bizaba biri ahantu hose ku gasi. Yaba ku ishuri uzajya ujyayo umwana gusereze, ahubwo hagiye kujya habaho guhora bafunga ababyeyi bitewe n'iki? Bitewe n'uko hazajya habaho kunga umwana wa runaka yasereje wa runaka ku bijyanye n'umubyeyi we, kandi ari ibintu bigize bite n'ubundi bihari. Iki kintu rero ni ikintu mvuga ni inzego zibishinzwe zitangire kukirebaho hakiri kare, kuko tuvuge nk'umwana wenda dufatire ku rugero rw'umwana w'ishanga uzavuka mu gihe runaka, wenda mu myaka iri imbere, ko wumva ko ishanga avuga ko afite imyaka 23 akiri muto, niba atari n'umwe hagati y'aho ngaho. Umwana uzabyarwa n'ishanga mu myaka iri imbere azaza asanga ishanga ari ibintu yakoze biri ku gasi, biri ku gasozi, ku buryo mu myaka runaka nawe yaravukiye mu Rwanda, hari ubwo azageza ubwo abantu bakajya bamusereza bakamweka n'amashusho ya nyina, bati dore nyoko yakoreshaga amacupa ibintu by'ingigina. Bafate ya mashusho yandi ndi buze gushyira muri iki kiganiro muri bubone, ariko ndaza kuburayinga agafesi k'uwo muntu, ni murazi kwihangana. Usanga umwana aramubwiye ati reba ibyo nyoko yakoraga, reba nyoko yirongoreshaga igiti. Ayo mashusho ya kabiri y'igiti muraza kuyabona, nibyo nababwiye ngo ndaburayinga ndayashyiraho. Ikiganiro kiri bujye kuri YouTube channel yacu Komayombi TV, niyo mpamvu bashishikariza kujya gukora subscribe kugira ngo neza kugishyiraho icyo kiganiro kiri edit kirimo ayo mashusho muze kukibona, kandi ndizera ko muri buze kubibona. Ibi ngibi umwana uzabyarwa n'aba badamu, abandi bagenzi bazajya bamusereza bakoresha ya mashusho ya nyina, batireba nyoko nuko ateye, wewe nyoko nagasanzwe. Nubwo bavuga ngo kuvuga ngo nyoko ngo ni igitutsi, ariko ni ikinyarwanda kandi kiri no mu bitabo kinemewe. Rero bizarangira habayeho ko ku bigo by'amashuri bazajya bavuga ngo abana bari guserezanya ngo bagiye guhanwa. Nibyo ni mu rwego rwo kujya babigisha indangagaciro ziboneye, ariko ntabwo bizakuraho ko wa mwana amaze kubona ya mashusho kandi yamaze kurwara mu mutwe, yabaye trauma. Abandi bana bazajya bamureba baseke, nibaseka ahita bamenya ko ari byo bamwibutsa, bitangire wa mwana atangire kujya yigunga yihebe. Kubera iki? Kubera ko azajya isanga muri societe hari ibintu nyina yakoze bitagize ute, bitari byiza. Tangire kujya acika ku nshuti ze nabo yari afite, bajya bavuga ngo urango nyina ni umwangizi. Ntihazabura n'ababyeyi bazijya babuza umwana wabo kugendana n'uwo mwana w'uwo w'ishanga cyangwa n'uwo mugenzi we. Kubera iki? Kubera ko azavuga ngo utazatwigishiriza umwana imico nyine nyoko yakwigishije, ushobora kuba aramukurikije.
hari ababyeyi nk'abo ngabo nabo bakindurira mu ntuza. Clem, thank you for joining. Bakindurira mu ntuza, ugasanga umwana wawe azabaho yigunze kubera ko buri mwana aramureba agaseka ngo ngo kumbe mama wawe yakoreshaga amacupa. Kirabo Parfait, thank you for joining. Ibi ubwabyo birakwereka ngo ahazaza h'abana bacu turi kugira ute, turaba ba mbere mu kuhangiza cyane igitsina gore. Igitsina gore benshi hanze aha b'urubyiruko mu myaka 25 kumanura muri kwangirika biteye ubwoba, bikojeje isoni kabisa, ku buryo umuco w'igihugu cyacu muri kugenda murimo kuwangiza kandi bigufata intera yo hejuru. Aho uri kubona umwana nk'uwo nguwo, ndi kuvuga uwo mwana w'umukobwa mu myaka aragaragara nk'umuntu ufite imyaka hagati ya 22 na 19, ariko akaba yashize amashusho hanze avuga ngo ngenda celebra ngo maze umwaka ntakaje iki, ntakaje ubusugi. Mu by'ukuri muri umwana w'umukobwa ufite ahazaza, uteganya kugira ute, uteganya kuzashakwa, umuryango ukagushorera ukakujya inyuma, mukaba muri kumwe bizihiwe bavuga bati turashingiye, Imana ishimwe, Imana kandi habwe icyubahiro kubera ko umukobwa wacu tugiye kumushingira. Nibirangiye ya mashusho yawe agaragaye, ababyeyi bakorwe n'isoni, umuryango wose muri rusange ukumbagare. Kubera iki? Kubera ko uzaba warabateje ikimwaro n'isoni bitewe n'amashusho yawe wagize ute, washize hanze. Niyo Buhungiro, thank you for joining. Live Ivan, thank you for joining. Linka Oliana, thank you for joining. Abana b'abakobwa mureke kwangiza umuryango, kuko murangiza umuryango bibaturutseho. Ku ruhande rwawe ushobora kuba uri kumva ko ntacyo bigutwaye, ariko ujye ureba amashusho ngari urebe mu muryango wawe. Nibyo nababwiye ngo mwumvishe ibyo mu mawonete mu kiganiro cyacu twakoze ubushize, muri buze kucyumva nacyo ujye kuri YouTube channel yacu ni Koma Yombi TV mukirebe. Mwumvaga kuntu mawonete yinginga gura umusore ati mbabarira uve ku mwana wanjye, umwana wanjye yarahunze ari mu buhungiro, umwana wanjye yataye ishuri kubera abasore nkawe, umwana wanjye sigabayeho yabaye addicted mu basore kubera abasore. Kubera iki? Kubera ko abana b'abakobwa muri iki gihe nagitangira bisigaye bituma umubyeyi yinginga umusore basi wowe mwihorere, mbabara none wowe mwihorere, wenda turebe ko yagira ate, turebe ko yasubira mu murongo muzima. Kubera ko urumva ko abakobwa ni iki mwabaye, mwabyagenze bite? Ineza Noella, thank you for joining. Mwabaye mute abana b'abakobwa? Nimo mvuga igitsina gore ngo ni abakobwa, mwabaye mute kugeza ubwo wifata wowe ukagenda imyanya yawe yose ukayishyira hanze wumva ntacyo bigutwaye mu by'ukuri, kandi ukaba ufite inzozi ejo zo kuzashakwa n'umumiliyoneri, zo kuzashakwa n'umugabo akagukunda, akakubaha, akakubera mwiza, akagufata neza, akagushimisha, akajya kugurira ibyo ushaka byose, ariko ntabwo uri kurinda ibanga rizaba rimuzanye. Ibizaba bimuzanye ntabwo uri kubifata neza, uri kwitesha agaciro. None uwo muntu wubatse izina rye ryiza w'umumiliyoneri ufite ibikorwa yagezeho, azaza gushaka umuntu ufite isura mbi muri sosiyete, azamugira umugore ne ibirangire repetition ye cyangwa se icyubahiro yari afite yakoreye imyaka myinshi agitakaje hejuru y'umugore. Kandi niba igitsina gore mutabizi, ni mwebwe cyubahiro, niba munabizi munabimenye, nige bibabwiye. Icyubahiro cyose cyo mu muryango gituruka ku mugore. Iyo ufite umugore mubi, umugabo birangira batagize bate, nta cyizere abantu bamugira, kuko baravuga ati wowe niba utarabashije kugorora umugore wawe umushyire ku murongo, twizeye dute ko ibyo ugiye utubwira imigabo n'imigambi uzayigeraho. Uzarebe niyo ugiye kujya mu gihugu cyo hanze ukaba ufite umugore, bakugiriye icyizere kurusha umuntu w'ingaragu ugiye kujyayo, na visa yawe irihutishwa kurusha umuntu w'ingaragu. Bakuvuga ngo mfite umugore, ukaba udafite imyaka myinshi byibuze y'ubukure, ariko ukaba wanashatse birihuta visa yawe kwikora vuba vuba. Alain Patrick, thank you for joining. Ibi ngibi rero icyo mbivugira, igitsina gore mumenye ngo ni mwebwe cyubahiro. Mwabyumvishe ubushize muri 2020, 2020 ndumva ari hagati aho, niba mbyibuka neza, mwirahira mu kwiyamamaza kwa Tshisekedi, yavugaga ko umuntu utarashaka atazigera yemererwa gutora, umuntu utaragira umugore ntago azigera atora mu gihugu cya Kongo, niko yari yabivuze ndetse babigendeyeho. Icyo byari bishatse kuvuga ngo umuntu ufite umugore aba afite ikindi cyubahiro, aba afite inararibonye mu mitekerereze, aba ari umuntu ukomeye mu mutwe,
wafata umwanzuro ko ukomeye. Rero nicyo mvuga ngo n'umugore waguciye inyuma aba yakubahukishije mu bantu, kubera ko ubwe aba yakubahutse nk'umugabo we, ariyo mpamvu n'icyizere mu bantu gihita kigushaho, bakavuga ati se umugore uguca inyuma bivuze ko nawe utari shasha, ntabwo umeze neza. Mwumvishe umuvugizi wa RIB ejo bundi aganira na Igihe, yavuze ko ngo abagabo bagomba kubahiriza inshingano zabo. Yabihuzaga n'ibyo yavuga ngo ni gute ngo umugore agenda akabyara umwana wa mbere akabyara umwana wa kabiri. Mugisha Hajidini, thank you for joining. Hey Blackmaid, thank you for joining. Urukumva ibi ngibi rero icyo bishatse kuvuga, bishatse kuvuga ngo niba umuvugizi wa RIB Bitieri yarabivuze akavuga ngo abagabo tugomba kugira ubushishozi no kwita ku nshingano z'abagabo, nukubera ko ngo habayeho ko umugore ngo yagiye kwiba abana babiri, bose abiba nta n'umwe yabyaye. Umudamu yiba abana, yiba umwana wa mbere, yiba umwana wa kabiri. Ajinin, thank you. Yiba umwana wa mbere, yiba umwana wa kabiri. Icyo rero yavuga ati ni gute umuntu yiba umwana wa mbere akiba uwa kabiri kandi akakomeza akakubesha ko ari abana bawe, mu by'ukuri atari abana bawe. Ati rero abagabo mugomba kugira ubushishozi no kwita ku nshingano zanyu. Wenda icyo ntasobanukiwe kubera ko nabisomye ku Gihe, n'ubu ni inkuru ihari, wenda Igihe ishobora kuba yarayiciyemo kabiri, ariko ni njyewe wenda narabajije nti ese uwo mugabo aramutse ko aba nko muri misiyo, cyangwa se ahora muri misiyo, cyangwa akabakora nko muri Kenya, ashobora gutaha mu mwaka mo nka kabiri, cyangwa se agataha buri gihembwe mu mezi 3 agataha. Icyo gihe ashobora kuza yahura n'umugore bakumva ko arinda umudamu watwite, yagenda yakubita undi umwaka washira, rero niba ataha kabiri mu mwaka, ntabwo icyo gihe azajya kwita ngo umugore ngo afite inda. Mbese byasaba ko ubwo y'amashusho tubona yo gushira hanze abagore batangira kujya bayitwaza no kuyafata bavuga bati dore ndatwite n'ibindi nk'ibyo. Ariko ubwo umuvugizi afite impamvu, wenda birasobanutse ku ruhande rumwe, ariko icyo yari ashatse kubivugira ni nko kuvuga ati ni gute umuntu agira gute atita ku nshingano ze, ariko birangira icyubahiro abagabo bacyamburwa kubera abagore babo bagiye mu mabi no mu bwangizi. Niyo mpamvu rero ibi bintu tugomba kubirwanya, kandi twabihagurukira mu by'ukuri buri wese akagira akabigira ibye. Kujyaho tukavuga tuti Ezekiel, thank you for joining. Kujyaho tukavuga tuti umukobwa akajyari, ndaza kubebereka kuri YouTube channel yacu ni Komayombi TV, muraza gusanga ayo mashusho ndayashyiraho. Umukobwa akifata ati ngewe maze umunsi ntakaje ubusugi, ngo happy anniversary yo gutakaza ubusugi, washize umunsi ejo akazashyira ngo iminsi 2 ntakaje ubusugi, ngo happy anniversary ngo tumi yo gutakaza ubusugi. Akazamuka ngo happy anniversary ngo maze icyumweru ntakaje ubusugi, happy anniversary maze ukwezi ntakaje ubusugi, happy anniversary maze amezi 2 ntakaje ubusugi, 3, 6 ntakaje ubusugi, akagera ku mwaka ngo happy anniversary ngo maze umwaka ntakaje ubusugi. Umukobwa agashyiraho n'isura ye, kandi nababwiye ngo isura y'umukobwa niyicuruza. Isura y'umukobwa muri iki gihe ni muhakazi, utazanagira ngo kenshi na kenshi, nababwiye ngo hagati ya 60 na 50% abakobwa benshi babona akazi baba ari abakobwa byaturutse ku buranga bafite. Ntabwo ari abakobwa bagize ari abakobwa bonetse bose. Ufite uburanga bwiza akaba atarabwangirije, akenshi abona akazi biturutse kuri ibyo ngibyo ku isura ye nuko agaragara. Kujya mubibona nk'ahantu haba ama event cyangwa se haba ibintu byo kwamamaza, bashyira abakobwa beza si uko bari beza, ahubwo nuko baba bari kurisha ya sura yabo, uburanga, ikimero uko ameze, gatuma ariho bagira gute, aribo bashyira hehe ku byapa bitandukanye bitewe nuko bameze, bitewe n'iki, bitewe wenda navuga bitewe nuko bagaragara. Yo mpamvu ubona buri mukobwa muri iki gihe agira ate asigaye ashaka uburyo ari bubone kibuno rwose, akagira ibibuno bingana nk'imisozi, amabere akagenda agapanura, ayahagarika kamera nk'imitemeri, ubundi mbese ewana hasi hejuru uzarebe buri wese amureba hanyuze, buri wese aba amuraranganya amaso avuga ati uyu mukobwa ameze neza, wamwifashisha muri ibi n'ibi, akajya ku byapa kwamamariza hasi hejuru.
kubera ko umukobwa ararisha isura nuko agaragara nyine. Noneho urafata umukobwa wangiritse wagaragaye mu bikorwa byinshi bigiye by'urubyiruko rwangiritse, ubu ngubu ntabwo uri bumujyane ku cyapa cyawe ngo kwamamarize kubera ko product yawe irahita icika amazi cyangwa se ntihagire unayireba. Urafata uriya mukobwa w'ishanga, uriya mukobwa w'ishanga ni umukobwa wari ufite uko ateye neza ubabibona mu buryo bwe, ariko ubwo yangiritse ndizera nubwo wagenza ute ntiwamufata ngo ujye kumumanika ku cyapa cyawe ngo uvuge ngo nanyamamarize, byakugora. Odile, thank you for joining us na thank you for joining. Ibi icyo rero mbivugira akenshi na kenshi, bagore bakobwa mwiyiteho mwiyubahe, sura yanyu n'ujya no bwangiza ugerageze uyihishe. Kwishyira hanze twese tukakumenya birangira wiyice na brand yawe n'isura yawe yari kuzakurishisha urayangirije, biragenda gute? Murabona nk'uriya umukobwa wigeze kuvuga ngo tinyuka urashoboye, ni nawe wazanye iyo mvugo avuga ngo tinyuka urashoboye. Yari umukobwa mwiza umeze neza rwose, ufite uburanga buboneye, umukobwa utarirunze, ufite uko yari yitereye mu buryo bwa naturel ariko bwiza. Wari ufite ngo America store ngo hano hafi na za hano hafi no munuza na za Nyamirambo. Murabona ko ubwami byishe isura ye, kandi nyuma yuko yafunzwe akabibazwa akajya mu rukiko bikagira ute nyuma wenda akarekurwa, ariko byamwiciye isura. Ndizera ko ubu ngubu usibye abantu baba ari abantu b'abasinzi bajya kuba bamuteza imbere muri iyo America store ye niba kinayigira, baba nabo babandi b'abasinzi nyine basanzwe n'ubundi babagabo bangiritse. Bangiritse nibo bajyayo bene abo ngabo, ariko umuntu usobanutse. Manishimwe Emmanuel, thank you for joining. Iradukunda, thank you for joining. Best Shop Limited, thank you for joining. Ndashimira abantu bose muri kuri live yanjye muri aka kanya, mukomeze mudukorera ama like, mukomeze mudukunde kabisa. Rero icyo mbivugira mudufashe, munadukore subscribe kuri channel yacu ni Komayombi TV. Murasanga iki kiganiro ngiye kugishamo ayo mashusho yose y'abo bakobwa bagiye bakora ubwangizi cyane nk'uwo ngo wari urimo gukoresha igiti. Amashusho ndayashyiraho, ntago ari kuyakwirakwiza kuko ndaza kublurringa isura ye, ntabwo muri buyibone. Ibyo biremewe yatari umwana ukablurringa isura ye mu rwego rwo kugira ngo hatazagira umubona mu nzira wenda akavuga ngo uyu ni wa wundi twabonye kuri Komayombi TV, ariko muraza kubibona. Niyo mpamvu babwira mukore subscribe, muraza kubona ayo mashusho. N'uwo nguwo urimo guserebura ngo amaze umwaka mu rwego rwo kujya tubihashe, amaze umwaka ngo atakaje ubusugi, nayo amashusho ndayashyiraho mu rwego rwo kugira ngo tubihashe kandi bigire bite, turebe ko byacika no kugerageza. Ndabizi neza ko urubyiruko ruraha hanze abenshi baratoragura amabuye ati uyu ni uwahe, aturutse he, aravuga ibiki, ubundi uyu nguyu. Rero turi urubyiruko rwarakaye nkuko biyita ngo ni third generation cyangwa se Gen Z, mu rwego rwo kugira ngo bagire ute bakomeze gukora ubwangizi bitwaje ngo ibyo ngo ni third generation cyangwa se ngo ni urubyiruko ngo ni generation y'abarakaye. Uwo muco agahugu badaca umuco kadakubita inuza, ngo korora izindi, kandi akadagira umuco karacika bose kagakendera burundu. Mu bwangizi ubuhashe tuburwanye, kandi turabizi bizashoboka kubera Imana. Ariko n'abakobwa mwiyubahe, kuko mu cyubahiro cya mbere kiri ku isi, cyubahiro cy'abagore kiraza mu by'imbere, kubera ko iyo wangiritse wangiza umuryango wawe wose. Ntago ari wowe gusa ubugize ute, ntago ari wowe gusa uba wisuzuguje, ahubwo umuryango wawe wose uba wangiritse, kubera ko nta muntu uzagushorera. Hagati ya mama wawe, papa wawe, barumuna bawe, bakuru bawe, warangiritse, isura yawe mbi izwi. Mu bajya inyuma baguherekeze bavuge ngo afite ubukwe, baze bajye kuvuga hari mu misango y'ubukwe, babwira umuryango wo ku musore ngo tubazane umukobwa ngo rwose ni mutembashyushyu, ngo ni umwana wonsa inka, ni umwana we ufite imico ngo yakomoye ku babyeyi. Niko twavugaga ngo imico myiza uyikomora ku babyeyi. Mbese bazavuga ngo imico ufite wayikomeye ku babyeyi, umusangiza w'amagambo nanza abyakire. Uwaje gusabira umusore cyangwa uhagarariye umusore nawe abyemere koko amashusho yawe tuyafite. Muzajya mubesha abandi mu bukwe ko amashusho yanyu tuzahita tuya projectariya, bakizana ibyo ngibyo ngo umuco myiza ngo yakurikije ababyeyi, bite du projectari amashusho yawe uri kurwana n'urucupa. Mwibaza icyo kintu mwabakobwa mwe mwebwe mbwira. Abahungu barabashuka rimwe na rimwe, nangwa namwe mwaba mugira ngo murebwe cyangwa muhabwe attention, mugakora ubwangizi, mugafata ibicizina byanyu mugashira ku gasi. Fata ibintu bidashoboka umusore atakora, ni umusore ni wabona igitsina cye yagifotoye ngo yagisize ari ku gasi.
n'uwo bibayeho ni wa wundi tugira ngo afite ikindi kibazo kiri natirere mu mutwe, nka biriya wenda twabonye wa mutipe ufite ubwanwa muramuzi, ntabwo ugiye kumuvuga hano, nawe yakoze, ariko reka muvuge n'ubundi yakoze ubwangizi ni jihadi, nawe agaragaza ibitsina bye biri ku gasi. Biriya wenda uriya we ni kuriya ameze, ntabwo biba bitunguranye, ariko mujye mureba byakugora ko abasore wapfa kubona amashusho yabo y'ubwangizi hanze, byakugora. Abakobwa mwiyubahe mu by'ukuri, nijya mu bintu by'ubwangizi kandi ari mwebwe mufite inkingi n'umuryango nyarwanda. Umuryango w'unyarwanda ushingiye ku gitsina gore, nk'uko muri no kubibona muri iyi minsi muri guhabwa agaciro, ugasanga mu gaciro mufite mu by'ukuri igihugu cyacu kirabashira imbere. Urabona nk'umugore muri iki gihe yahawe intebe, habwa uburenganzira, ndetse navuga ko ngiye ku ruhande rwanjye mbibona nk'aho byarenze uburenganzira bwo ku mugabo bugera hejuru. Niba bavuga 50%, umugore ashobora kuba arimo nko muri 70%. Ko ukurikije uburyo abagore ibyabo wenda byakirwa mu bijyanye no gutanga ibirego, byakirwa vuba kandi bigakurikiranwa mu buryo bwihuse kurusha ngereranyije iby'abagabo. Ariko leta yacu kugenda n'ubundi bisezisa, iri kugenda n'ubundi ibishyira ku murongo ku buryo ubu ngubu nta mugore nta mugabo uzajya ukora ubwangizi azajya ahita agira ute akurikiranwa mu buryo bwose. Ariko abagore ndabasaba ko mwiyubaha, kuko umuryango wose ushingiye kuri mwe, abana bakuvutseho, aho waturutse. Buri ubwangizi umugabo yakora cyangwa umusore yakora biragenda bikazimira, ntihagire ubigarukaho. Murabibona wenda nk'urugero rwa hafi, nabahaye urugero. Uyu musore wari uri kumwe n'ishanga n'abandi bakobwa bakora ubwangizi bakwirakwije amashusho, mwabonye ko iwabo bagize bate? Wabo bamutangiye beyi ya miliyoni 50 zo kuba leta ifashe nk'ingwate mu rwego rwa beyi. Muziko igihugu cyacu cyashyizeho uburyo bwa beyi, ushobora kugira gute, ushobora kuba mbese watanga ibyo twakwita nk'ingwate. Niba wari ufite nk'akazi runaka mu rwego rwo kugira utakabura, bashobora kuvuga ati duhereze beyi wenda miliyoni 5, tube tukuri kwisubira mu kazi kawe, ukomeze akazi, hanyuma nidukurikirana tukabona wenda uri umwere. Wenda byo nabyo ni ibintu tugomba kubashakira amakuru, tukamenya niba uzajya yasubizwa yuzuye cyangwa hari uko bazajya bakuramo mwatiye bakaguhereza hasigaye. Nabyo tuzabibashakira amakuru, niyo mpamvu turi hano. Mwabonye ko uriya musore nta muntu wamutinzeho, nta muntu mu by'ukuri wamutinzeho, yasohotse. Ariko ishanga byakomeje kuba ibibazo, n'abantu bakomeje kumuvugaho, n'uriya wundi mugenzi we, bari abakobwa bose baracyarimo, ndetse baracyakurikiranwa, bari kwitaba inkiko buri mwanya. Kubera iki? Kubera ko abakobwa niwo umuryango ushingiyeho, mpamvu ikosa rikozwe n'umukobwa buri wese arigira irye. Umuryango nyarwanda buri wese arigira irye. Niyo mpamvu mbona nanjye nafashe umwanya n'igihe kingana gutya kugira ngo mvuge ku bijyanye n'aka kababaro ntewe n'uwo mukobwa mbonye agize ute, avuga ngo araserebura ngo kubera ko maze igihe cy'umwaka yatakaje ubusugi, ajya hari abishyiraho, ashyiraho isura ye. Ni ikibazo giteye ubwoba kandi giteye n'agahinda. Niyo mpamvu tugomba kubivugaho byibuze turebe ko byazibukira, kuko uwo mvuga wenda muri aka kanya ashobora kuzaba umugore wawe, muri aka kanya ejo ashobora kuzaba ari we nyoko bukwe, muri aka kanya ejo ashobora kuba azaba ari we wenda twakwita ngo ni umukazana wanyu. Uzishimira kumva bavuga bati bari afite umukazana wabo ni wa wundi wangiritse, wakoze ubwangizi, wagaragaza ko yasambanaga, kuko arega kuvuga ko watakaje ubusugi ni muri system yo kwemera ko wasambanye. Urabivuga ntiwashatse, ntitubizi mu buryo bwemewe n'amategeko. Ikindi ntabwo ari ngombwa wenda ushobora guhita unsubiza, kuko ndabizi ngo mwararakaye muri third generation. Ushobora guhita unsubiza ngo si ngombwa ngo ushake ngo twese tubimenye. Ndabizi mwararakaye ngo muri third generation. Iradukunda, thank you for joining. Nyirabyo, thank you for joining. Banku Charlie, thank you for joining. Ibi icyo mbivugira, twirinde kujya hariya ngo tugaragaze ubwangizi mwakoze cyangwa se mwimuze mu bitwereke noneho n'amasura yanyu tuyamenye. Ibyo ngibyo ntago bibone. Mbere wenda abasore bishyiragamo ngo kandi ni n'umuco ukwiye. Abasore baravuga ati tuzashaka abakobwa b'amasugi. None wewe umaze kwidekarara kutakiri isugi, ndetse kumaze umwaka wose warataye ubusugi, warangiza ngo ejo n'ejo bundi ngo twabuze abagabo. Niyo mpamvu mubona abakobwa b'uburanga muri iki gihe kugira ngo bashake, si uko mu by'ukuri barababeshya ngo ntibiba biturimo, ngo twebwe ngo ntabwo ngo biturimo, ngo iby'abagabo ngo sibo kampara, abandi bakita abagabo ngo ni inyana z'imbwa.
Kubera iki? Kubera kubahuka. Abandi bakubahuka abagabo kubera iki? Hari imyaka agezamo nawe ubwe akaba traumatize mu mutwe kubera ko n'ubwiza afite yaruhiye, uko yagiye akikekemburisha ibibuno akongeraho ibindi, akagenda agakekembura amabere yose agashyira ku ruhande bakamadikaho ibindi, n'umwana atakonka. Biriya biba bimeze nk'iby'ibipupe, biriya bibere sinzi niba n'umwana yabyonka. Mu by'ukuri ababizi bazabikoresha, bazatubwiye n'umwana ashobora kucyonka amashereka akaza. Nayo ni amatsiko ubwo. Ariko n'izo mvune zose yagize zo kuba yarakatishije ibibuno akongereshaho amabere akayacongesha akiyongereshaho ibice by'umubiri, akabona abasore ntibamureba yaratakaje imbaraga, niho birangira agiye akavuga ngo nimbwa, kabitinyuka kabivuga kuri mutandaho isi yose ireba. Undi akagenda ukabona afite imyaka 28, 30, 40, akakubeshya ngo ngiye ngo igitsina gabo ngo sibo kampara. Yego, ukabona ni umuntu umeze neza ufite business. N'ujya ubona umukobwa ufite business kari mu myaka hejuru 35, ukabona nta gahunda y'umugabo afite, uhita umenya ko hari ikibazo, ko hari ubwangiza ashobora kuba yarakoze, cyangwa se uko nawe yitwara muri society ari byo byamuze ingaruka zo kuba nta musore uramushaka. Ko byaba bikugoye kubona umukobwa w'imyaka 35 muri uyu musore wagushaka atari umusaza wabyaye, cyangwa umusore wabyaye ukaba yifite nk'abana 2, n'ubundi kukuzana uzabyara abana 2, 3 muri iyo myaka bigusaba gukoresha imbaraga nyinshi, kuko kugira ngo uzarire abana uramutse ubyaye mu myaka 35 kugira uzarire abana neza ku kigero cyiza kandi bazagira indangagaciro ziboneye byaba bikugoye. Si uko badahari, hari ababyeyi babyarwa muri ubwo buryo kandi bakuze. Ariko icyo mbivugira mu by'ukuri turebe kure abana b'abakobwa, mube maso kandi mutumiye kiyakero, mutumiye ubwenge, kubera ko ibyo muri gukora byose by'ubwangezi mu by'ukuri ntago biri kubahesha isura nziza mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ahandi. Ayo mashusho urayashyira hanze si yose itiyabona. Isura yawe biroroshye kujya kuri Google, buri wese agafata isura yawe, ntabwo ari ibintu bikigoye. Ukajya kuri Google ukayibaza, ugakoresha Google Lens ugashakisha isura y'umuntu muyinyereke. Buri hantu hose isura yawe yaba yaragiye, waba uri kuri Instagram, Facebook, Twitter, ubwo ni X, imbuga zawe uriho, waba uri kuri YouTube n'izindi mbuga zose waba ukoresha ziri hosted kuri Google, amashusho yawe ahitaza. Tazagira rero ngo ubwangiza uburimo gukora. Ingabire Angelique, thank you for joining. Shahulo, thank you for joining. Tazagira ngo ibyo uri gukora ntibizakugaruka. Wese agisiga kureba byandi mwabeshaga umusore wenda akarakubwiye ngo mpa ifoto yawe. Hari igihe ubu uri gutereta n'umukobwa mutarahura. Ibyo byatubagaho kera Facebook zikiri mu gatelefone k'amatushi, dukoresha amakode muri za 2009, 2008, Facebook zikiza. Wasangaga turi gukoresha amatushe gusubiza message, nta nubwo wabonaga profile y'umuntu ngo bino tubona profile. Wapi, babaga ari ibikode, ukajyaho bakakoreka ngo kode z'uyu muntu ngazaba yitwa gutya, bakohereza kode ukabushobora kuzandika nko ku kantu. Nge nabaga nzifite nko muri telefone, ubwo ukinyandikira nahita wani runaka, ko nabaga nabibonye. Mbere hari igihe wahuraga n'umuntu nyine mutaziranye, ubwo byaroroshye yuko nayo mukobwa nubwo yarahishe profile cyangwa yashize iz'abandi, hari ubwo ugeza mukamubwira ati ariko nyereke cyangwa magafoto kawe, kigohereza ugahita uyishyira kuri Google Lens igati ushakishiriza iyo shusho aho umuntu yaba yaranyuze, aho yaba yarapostinze aka video hose, ubwite biguhereza ari igitebo, warangiza ukarebamo tukabona ya mashusho uri gukora ubwangiza. Urumva uwo musore yakomezanya nawe, ni handi umwereka ishusho kandi ukabona wizeye uri mwiza mu by'ukuri, ariko umusore ntiyongere kukuvugisha, ariko ukibaza kubona nyuma yo kumwereza ifoto hashize icyumweru ntiyongere kumvugisha byagenze bite. Umbi wowe hari ubwangizo wakoze, amashusho yawe yasiba ku rubuga rwawe, ariko Google yabika ndetse n'abandi barayapostinga hirya no hino. Niba udakoresha na Facebook, hari uwayikoresheje muri Facebook ye, niba udakoresha Instagram, hari uwagira yipostinga amavuga ngo munderere nanjye nka gutya ndibuye nayishize ku kiganiro, bahita bavuga ati mundebere. Ayo mashusho yose Google yayegeranye ikahereza wa muntu wayasabye, ati rebe winezeze wihera ijisho, agahita yumirwa ati nayo ngiye gushaka ishano, ari kuzasha, ari kuzarira paka mpfuye. Bakwihoreye atyo mu by'ukuri nta bundi bwangiza. Nize kubona nijoro nari umuntu wanditse ku rukuta rwarandika ngo kuki ngiyo umusore ngamaze kuryama n'umukobwa ngo ahita ngo nyine ngo abivamo, ngo ukabona ngo uko yaramukunze ntaga kimukunze, mbese agahita amureka. Biriya kuba uwo mukobwa yabyanditse ku rukuta rw'akabyibaza birakwereka
kwanza ubwangiza abakobwa baba barimo n'ingaruka bibagiraho. Umusore yakwirukanseho, nyuma yuko amaze kukwirukankaho umaze kumutamitsa aratamiye, maze gutamira nyine arigende no sika haze ushaka iki. Ibyo yarashonje no wamugaburiye yose ugaburiye ngo bagize ngo bararwana. Iyo ugaburiye uhaze murarwana. Wamaze kumugabura yari yahaze uri gushaka. Uri kugira ngo ukomeze ngo umugaburire ntago bishoboka. Ubwo nyine mutegereze uzategereze yashonje azagaruka. Naba abonye indi restaurant hana azajya kurirayo, ubwo wowe nyine restaurant ntago ari imwe ikabura iteka nyine. Ubwo rero mujye mwihangana kubyibaza ibyo cy'umuko mu musore ngiye amaze kuryamana n'umukobwa ngo agenda uniyongeye kugaruka. Ibyo ni igisubizo cyoroshye, ugomba kubimenya ko ugaburiye uwari ushonje yahaze arigendera, kandi restaurant ntago ari imwe, ugomba kujya kumva inteko y'ahandi. Mujye mubyirinda rero, ahubwo wowe n'uwo musore ubona ashaka ko muryamana ukaba nta gahunda ufite, ariko ni mwebwe twaranabimenye ko ari abakobwa ari mwebwe musigaye mubyifuza ahubwo kurusha n'abasore. Umusore nakwihurira ubwo wabona atanabikubyuka avuga ngo si muzima, tangira kumwandagaza ku gasi, tangira ngo ntago uri muzima, ufite ikibazo. Umuntu utajya ubisaba, umuntu utajya unsaba ngo turyamane, ubwo ntago umeze neza, ubwo inama yagukandagiye n'ibindi byinshi mukoresha mugaragaza ko umusore nta kintu amaze. Byagezaho umusore yakumva agiye kuri presiyo akavuga ati kuki bundi uyu muntu ampushinga, wamwemeza. Yamara kubikora akwereka ko ari muzima, ahita yicira mu masaka niyonye no kukwiteza, rimwe na rimwe bikaba binarangiye naho ngaho. Niyubahisha abakobwa ndababwira mu by'ukuri kujya hari ugapublicity ibyo bintu ukora, bwangiza ujyamo ibintu byose bibukora ibyo tutazi wakoreye mu rwisho. Ubwo bifasha amashuri muri dushe cyangwa se unaryamye uraje yatweretse ejo ni wowe gutabaza ngo none ngo amashuri yanjye agiye hanze, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mujye mwitonda, murinde intuza yanyu privacy, murinde umutekano wanyu binyuze mu mashusho mwifata mwemezanya n'ibindi byinshi. Rero mugerageze, kandi mu by'ukuri ni inama nabagiraga. Ni KYTV show Simply Koma yombi, izina ryanjye nitwa Benjamin. Reka ducumbikira ahangaha mumeze bashakishiriza inkuru, ariko iki kiganiro mukangiye kugishira kuri YouTube amashusho ndaba nashizeho. Nizere ko abimwakoze mwageze kuri YouTube channel yacu, mukaba mwakoze subscribe kugira ngo mukanye ikiganiro kijyeho kiri edit kirimo ayo mashusho muze kukibona, kandi nizera ko muri buze noneho kubona ko ibyo navugaga nta mikino ibirimo, ko niyemeje kujya ngerageza nkashakisha ibyafasha urubyiruko, kuko nanjye ndacyari mu rubyiruko, ngo turebe ko hari aho twava naho twakwigeza. Kandi ndabakunda sana, ciao ciao, turacyari kumwe.